Mureka mbabwire Imana yacigira neza. Uyu munsi ushobora kuba waje hari ikintu uje gusengera. Ariko ndashaka kubabwira iki akantu kamwe. Imana yankoreye mbyutse ndaho navangiwe gutyo gusa. Mbyutse ku manywa navuye materaniro ndataha ndaryama ndushye mbyutse numva ya maguru yanjye ntibimeze neza ndavuga waba ndambura amaguru nkajya sonatibe ndamanuka. Urumva nta cyerekezo cyane najyaga nta hantu najyaga hari araho. Ngenda kujya ngo ndambura amaguru. Kwa kundi butazi neyo. Aha. Ngeza ku cyapa kandi ubwo hari nubwo ugenda ureba hasi ukavuga uti wenda sinabura umuntu wataye akantu. Ntabwo mbabeshye. Hari nubwo ucishamo ukabona agapapuro ukagatera umugeri kwaje. Ukarebayo. Akada nta kintu. Ariko ngiye kubabwira utuntu Imana yankoreye nibura nka dutatu. Bivuge mama iyake bivuge. Usubizwemo imbaraga. Haleluya. Ngeza ku cyapa sonatibe. Hakuzi n'umugabo aturuka nkariya yambuka umuhanda aturutse hakurya nko kuri santire dusanga yambuka umuhanda namubona ako ngeze ku cyapa ndavuga se ubu nimpindukira abantu baragira ngo najya gahehe urabona hari ukuntu ugenda nyine udafite aho wajyaga ndagenda ndavuga reka mpagareho gake bagira ngo nteze imodoka nibamara kugiramo ndasubira inyuma nsubire hehe aho mvuye mu rugo ariko murumva ibyo none njye ko n'umugabo aturutse hariya ndamureba ndamureba umugabo araza angezeho ati muraho mama ntimuraho aransuhuza turasuhuzanya ati amakuru ntimeza noneho yari yambaye nabi okay ntabwo yarasobanutse ukuntu nyine ariko nge mu bintu byose byambayeho ubuntu Imana yampishaga nabaga nsa neza nabaga nambaye neza ati muraho ati Imana ikuntumyeho mana ati noneho bikurikije ukuntu namurebye rero buriya reka mbabwire mujye mwitonda reka nkubwire ntuzabantu umeze neza ntuzagira umuntu wibeshyaho Imana ikorera mu bantu bose umuntu ndareba ukuntu asaye ivumbi iki ndavuga Imana ntiro abantu bakubutoni abakeye ibakoreramo n'abambaye nabi kabakoreramo. Umugabo araza arambwira ati mama mbese arabibona erega abanyamwuka burya barareba arabibona ariko nawe mfite ubwoba ntuyu mugabo agiye kunsaba kandi nta kintu ndi bumuhe ntacyo mfite murumva. Umugabo arangije arambwira ati mama ati Imana irambwiye ngo nkugurire intebe Imana irantumye ngo nkugurire intebe ibi wa mugabo mureka mbabwire avuze intebe reka mbabwire nawe mfite nka zine ntebe eshatu umumama wazimpa yari afite akabari abiri ya ruguru izo ntebe eshatu n'akameza kazamutse kagera nk'ako mu kabari noneho nkasenga ngo mana undinde ntihaze abashyitsi barenze babiri kuko intebe imwe ni iyanjye sinashobora kwicara hasi izindi ebyiri ni iz'abashyitsi murabyumva ariko dufite Imana ndasenga mureke mbabwire njyewe nta mpamvu yo kuba nababeshye kandi bimbabwira biba biri kuri kamera noneho bimbabwira ni ibintu bizwi abantu banzi barabizi izo ntebe bazicayemo baje kuzireba twarazitashye n'inshuti zanjye reka nkubwire uri ushaka kuzateka amazi uhamagara abantu mutahe ibirori nk'ibyo ngibyo uzajya ukora uko wishoboye Imana izajya ibana nawe kandi Imana izagutera inkunga. Haleluya. Umugabo noneho mureke mbabwire mbonye ambwiye ngo intebe bikurikije ko ntazo mfite burya hari igihe umuntu akubwira ikintu kumva arashe ku ngingo nyayo noneho nshisha make mwarimu uvuze ngo iki Imana neza umuntu umwubashye utangira kuvuga mwarimu uvuze ngo iki kandi ari umwe arambwira ati Imana irambwiye nkugure intebe ntuzi ko buriya n'Imana ibizi ko nta ntebe ngira tangira kwemera Imana iri muri we kandi ubundi mbere nari nakoze iki ntimo gapinge noneho umugabo ati kandi hano hepfo haba intebe sonatibe harya muzi ko ari ntuza irya nzira yose bakora amatebe nshaka kugenda byari ibibazo arasa nkunsizemo ariko nanjye nkagerageza mubyebana umva inyuma ye mfa kudihagura ukuntu bya sinzi ukuntu nababwira byari bimeze nabi ariko buriya hari nubwo byanga kubera ikibazo ariko iyo hari igikemutse uragerageza
Nibabukunatora, Umva, turagen, tugera ku ntebe za mbere, batubwira maganani, bene za ntebe zigize gutya z'inguni gutya, abari kirekire hano na hano, ariko sinzi ukuntu ziba zikase. Abazikoze bwa mbere ari marina niyo yakutagiye kose. Aha, byari muri maganani cyangwa miliyoni. Noneho intebe inzu yanjye mbame kabari ntoya, nabaga njyenyine. Noneho ndatera ndavuga se, izi ntebe hariya mu nzu ntizajyamo. Akagati makarongera karaza kusha mana igidufasha ngo se ubundi bw'uyungu yari bugura intebe za 800 uriba ndoneho ndamubwira nti ntoya yanteka tugere n'ahandi turebe n'izindi tugeze ahandi turarebye noneho mbona intebe eshanu iyi myanya itatu y'ibiri n'izindi ebyiri ndamubwira nti izingizi turazi igiciro batubwira 500 duti nimo tugabanyirize kwemeranya 400 umugabo arambwira ati none se mama nte ati nizushimye nizo nshimye kubera iki akada ubwo urumva ko yari yabonye bya bitekerezo byanjye kubera iki nizushimye ndi yaranja ndamusubiza ndambwira rero ariko ibyo namusubije bimwe byari byari ibindi mubeshye ndambwira rero izi ntebe izi nizo icyambere nizo zikomeye icyo nicyo namubeshye ikindi nizo ziri bukwirwe mu nzu mbamo ati inzu ni ntoya ntariko zino zajyamo kandi koko atoke ati wazikunze nazikunze wazi ansubirisha ariko bano bantu bareba we umva mujye mububa ati sagira mu mufuka ibihumbi 500 akura ibihumbi 100 400 agira gutya arabahereza afata ibihumbi 20 arampereza ataye no gutwara intebe mu rugo urabyumva ati agira gutya tuwitete nkoze icyo wambwiye umugabo hagenda nta telefone yanjye nta zina ryanjye nta telefone duhuye namumenye ariko nubwo muheru ndashaka kubabwira ukuntu Imana ikora za ntebe muzi ukuntu byagenze batereka tuguhamagara umuntu uzitwara hari umwana twiganye primeri kera twamwitaga Kazehe ubwo nyine nawe hari akandi kazina kanjye yanyise ntabwo nkababwira Kazehe araza ahageze bamubwira ibitangaza bibaye bamubwiye ati ampamagara muri ka kazina ati izi mbimusubiriramo ndambwa ntangira kumwirarira ntaga twe turasenga ariko reka mbabwire kuva nkijijwe kweri narasengaga bitari cyane mu mbaraga nke ariko nkumva ndasenga ariko kwizera nka gushyiramo ibindi iyo babaye buriya nari mbabajwe n'umubiri nta mbaraga mfite meze nabi nyumaho urugendo rureka nzaza hano kubaha ubuhamya nimba aho ubuhamya muzamenya ku Imana dore abantu b'inyamirambo bakabe banza mwakabe mwese mu nzu haleluya nababariye hano hakurya aha hakurya muri kasi ya Benel narahakubitikiye sinzi ukuntu nababwira ariko dufite Imana ishobora kugukura bene aho ikagugeza ahandi heza kandi haleluya ubwo kaze harakuziye arambwira ati yewe ati izi ntebe ati bashyira mu modoka turagenda ngo tugere mu rugo arafatanya n'abahungu twasanzaho tujya ngiye kumwishyura ati reka da ati ngewe nafata intebe ziguzwe n'Imana ngo ngende ajya kwishyuza ati ntabwo nakwiteza Imana reka nkubwire abantu reka bajye bubaha Imana yawe nusenga abantu bazubaha Imana yawe haleluya icyo si gitangaza se ubwo se iyo Imana yakinkoreye iciye mu muntu erega Imana ntabwo tuzayibona gutya tuzayibonera mu bantu mujye musenga Imana izane bene abo ngabo umuntu umwe gusa yaguhindura ubuzima oyo ubundi nigera kuva ahantu gusenga icyo undi munsi ntibike oya kivuge niwo n'undi munsi nayigize ngo ntibike umva reka mbabwire dufite Imana ikora we dufite Imana ikora we umva uzi ko bajya bavuga ngo zaburi ya 30 ku murongo waho wa 6 b ngo hari aho kurira kwa umuntu ninjoro ariko bwacya mu gitondo impunzi zikavuga hari umunsi bwakeye ntafite n'igiceri reka da ntafite n'igiceri icyo gihe nabaga hehe ku mumena kandi ngomba kujya kwivuza muri kine muri sehar ndabyuka ndumva njye uko byagenda kose mba ngerageza ntabwo nguma nicaye ngo ndakugendeye mvuye ku mumena ngera hehe sehar noneho
narushye cyane umugabo wamvuraga nzangenda gutya nkurura noneho andebera hasi abona ko ari ngiye mpageze ati ati we Flavia ati nakwigisha uko uzajya ugenda ati none yatubwo nkuguragiza kandi ubwo narushya umva ndashonje hera saa kumi nimwe ugenda ugera saa tanu nta cyayi nta mazi nta nari nazindutse wenda ntabwo nigeze mbura ibyo kurya wenda naryaga nabi ariko nkarya urumva noneho guhera icyo gihe kugeza nta mafaranga nari mfite ariko mu rugo ibyo kurya byari bihari ariko n'imana ibigenza mpageze noneho ambwira nabi amwe nabi ntiteye ku bantu bandeba ndaturika ndarira imbere ye umurwayi yari arimo avura wasengeraga ahantu hamwe wenda ntavuze tujya mu ofisi ye ajya kunkansoringa urumva arankansoringa Flavia nti wemera ko imana yakugirira neza mureke mbabwire nambwiye ndemera ko imana yangirira neza ariko uburyo bwonyine yangirira neza nkumva ndashaka kumva impaye igiceri cy'ijana cyo gutega nkasubira i Nyamirambo nibwo namenya ko imana igira neza ariko mu mutima wanjye ntibyanzamo kubimubwira nkumva nabivuga ariko simbivuga ariko mu mutima nkabibwira imana mureke mbabwire dufite imana yumva ushobora kuba ubabaye hano mwebwe nta muntu wababaye nkanjye njye naza bangendeshaga urumva ariko uyu munsi ndizana kandi mbabwire ntabwo ari ukwizana gusa wenda n'amaguru uranitwara ntabwo ari ukwizana do haleluya imana yabinkoreye namwe yabibakorera ongera uyinzamura iyo kontakiti ngo ino mfotore disi ariko mwami ongera uyizamura bagafotora aka kantu mbabwira ni ugusubizamo imbaraga umuntu waje hano avuga ati njyewe nanjye imana iranzi n'imana yabinkoreye nta wundi muntu wabikoze haleluya ibi ni ibitangaza by'imana ngira ngo mbabwire haleluya ibi ni ibintu umubyeyi wanyu yambwiye ndi hano wa muntu wasabaga ijana akaba uko arisaba ari mutaha ndavuga ntareko mwana ndi imbere y'umuganga numva nkeneye igiceri cy'ijana cyo kunsubiza kumena kuko kugera kwa simosi byari ijana ukamanuka n'amaguru aho ho numvaga ntibumanuke ariko uyu muhanda nkibaza ukuntu ndi bugere mu rugo ndashaka kubabwira imana igira neza ndashaka kubabwira imana ikuraho igisuzuguriro bivuge we imana ikuraho igisuzuguriro ndababwira imana nabonye umva ndababwira imana yambika ariko umuntu wumva akeneye iyo mana yateye hariya byibuze ndababwira imana yambika haleluya imana yambika umva imana uwite icyubahiro ni icyawe gusa ibihe byose mwana haleluya umuganga noneho arambwira ati rero ariko nagira ngo mbabwire ngo nawe nta kintu yari afite reka da nta mafaranga yari afite nawe reka mbabwire hari ubwo ureba umuntu ukavuga uturiya buri bwo bimeze gutya afite amafaranga ariko hari ubwo ako kanya aba atayafite yatahaga urabona hano hano hepfo yamanukaga epfo rimwe n'abanyacunshu mu kantu hepfo ariko njye ntabasha no kuhamanuka mbona yacunshu umuntu amanutse fiyo ndamubona ntiyambona ndavuga yewe nawe ntabwo byoroshye mujye mugira imbabazi abantu ndangije icyo nakoze arambwira ati noneho ntabwo n'ubundi ndi bukuvure wakoze warushye itahire ubwo urumva umuntu yajya kunsezera akamburira n'igiceri ariko ntacyo yampaye ariko ndashaka kubabwira imana itanga inote iratanga igiceri ndasohoka noneho guhaguruka muri iyo ntebe kubera ko nari maze nko kwenda nko kuruhukamo numva merewe numva naguma nicaye muri iyo ntebe kuyihagurukamo nkongera gutangira urugendo mwa bantu sinababwira ukuntu byagenze ariko dufite imana ireba iyo mibabura yose kandi ikayihinduramo kutunezeza haleluya umva ngo imibabura yose ni ku imana iyizi ngo ijye ihinduramo kunezeza izakunezeza izabanezeze kwanza haleluya umva ndagenda ngeze ku marembo y'ibitaro ziriya ntebe muzi izino kiyosike z'umutuku za koka nibwo zari zimaze kwaduka ndatambika ndagenda ariko nabikoko narushye nikubita mu ntebe uzi ko umwari wikubita mu ntebe mbese ukamanuka ukumva ngo pa kuba nk'uko itaraturitse ni ubuntu bw'imana nikubisemo ni muri kantine y'abandi
ni mu bitaro hari biza abantu basohoka abandi binjira abaseriveri baraza bati tuguhe iki ibimenu ngiye kubivuga wewe bwa mbere oya bivuge baba nubwa mbere bivuge oya bivuge kandi ngiye kubivuga reka nkubwire tubivuga kugira ngo ariko rero uzabikore ngo kubera ko nabikoze nanjye ntabwo nzi ukuntu byagenze umva bati tuguhe iki ndabye hakurya mbona umuntu aranywa koko numva ndayibutse kwiba niko ako muri buku kwa bimeze muri buka kwa najye nta nigitere umva hari hakirimiye nko bise muhe igera mu ndi wale wafite nyota ubu pantana ntigaye nyine nyine namwe murabyumva murabona ukuntu ntigaye ngana ndanjije ndavuga nti igeza aho mbonye igeza aho nibuka gusenga ntago mbe reka ntago njambesha ibyo ntakubwiye ntibihari nibuka gusenga nayifashe ntasenze ndavuga uwite rero nta magambo menshi mfite yo kuvuga gusa ubonye ibintu nkoze iyi fanta y'abandi nta mafaranga mfite ariko ntunyishyurire ntunyishyurire nzagukorera nzakuvugira nzavuga imirimo yawe ariko ubwo nagera gutya mbese nkabona kandi umwe n'umuyaha bigatangira kuvuga murabyumva namwe kandi ndavuga ni nka konoza mu baranyaka iyi ntebe nta cyizere nari nkigirire ntihoreramo noneho wa muhungu aragenda agaze kumva ko yagaze ava nanjye nayinyoye vuba angezeho ati urafatisha iki noneho ndavuga se nicyo gufatisha se nacyo ni itegeko nacyo niho gifata baranyirukana mu ntebe zabo ndebye hakurya mbona umuntu arya capati numva sinkaherutse nako ndagaze Oh. Aragiye ngumva cyafatse. Umva, nayiriye yonyine kuko fantana nayo maze murabyo. Ariko mureke mbabwire, dufite Imana. Noneho, nkaba mfite bene ya telefone y'abagore beza, ukuntu yatazaga, batiri kugenda iba ntoya, niko Imana neza. Igenda ibyinamo telefone ikajya yikupa, bavugana n'umuntu ikaba igikupa. Noneho hari ukuntu bahagikagamo agapapuro murabizi. Ngiye bari barakampagikiyemo ntabwo aya maboko ntiyafataga dore narwa imana neza ariko dufite imana igora aya maboko yari izi ko uyu munsi amaboko yanjye azaha imana icyubahiro haleluya haleluya amen umva capati ndahiriye fanta nayinyoye nta mafaranga ndavuga uko byagenda kose uwite ubirebe telefone ti pururu mbona n'umwana wanjye narwaye abana n'abatwege kwiga ibuganda noneho baje papa wabo ntabwo twabanaga bajya kwa papa wabo ntibaje iwanjye urumva byari byarahinduka noneho abana bakora iki umwana arampamagara ariko ubwo mwana muti byagenze uwo mwana yarize yize Kigali Parents tubana aza kugira gute nza kurwara ajya kubana na papa we noneho aratsinda mu gihugu abo wa mbere buri Imana izagutabara igushyiramo akantu noneho umwana abaye wa mbere reka agende bijye hehe ubwo bigumaho ajya rise agiye rise babemera Bruce wa mbere wa kabiri n'uwa gatatu ntabwo bohereje ayo mafaranga ababyeyi bakajya batanga ariko bafite icyizere cy'uko bazayasubiza uwo munsi nibwo babashubije ayo mafaranga ariko urumva ko papa wawe tutari turi kumwe urumva ayo mafaranga agomba kujya kwandika kwa papa wabo ariko Imana ishyiramo akantu Imana igishyiramo akantu Imana igashyiramo Imana ishyiramo akantu noneho yari yaravuye mu gisirikare atari yabona ntuza demob noneho irangamuntu zacu za kera mu duko zabaga zanditsemo abana bacu ubwo njye nayo mfite irangamuntu kandi n'abana banjye barimo umugabo ajya ku ishuri rise kwaka amafaranga yaje amafaranga yabo barayamwima baramubwira ati turashaka umubyeyi ufite irangamuntu irimo abana murabyumva ariko noneho arababwira ati ariko se mbabaza ntabwo muzi ko ayo mafaranga ari njye wajyaga nyishyura kandi koko niwe wayishyuye bati turabizi ariko kondisiyo ni izo ngizo umwana umugabo akivuga ibyo umwana amuvugira amata ariko dadi urirwa urushywa ni iki ko mami amfite mu irangamuntu iyo waretse nkajya kuyizana barabyumvishije bati reka umwana agenda asarira nka muntu wenyine ngo genda ngo ari ku mafaranga yagiye yazana
umwana arantelefona mutiza telefone arantelefona mami bite nibyiza uri he nagiye kwa muganga yarabiza se warwaye ntoya ni muri fiziyo bisanzwe ati none uburi he niceye ku marembo muri kiyosike ya koko ate nti ati ndaje magusanga mama ati numva wifashe neza nti umwana azaje ko nyina agiye kumugurira buri umwana abazi ko nyina ashoboye nyina ari nyina afite byose ariko urumva yarangije turonkome yaratangiye gukura yaraza ubwenge mfite umuhungu w'umwana mwiza cyane uzi ubwenge kandi nkunda imana muhe umugisha imana muhe umugisha cyane umwana arangije araza ubwisa muhe umushoferi n'imodoka bazanye baje kundeba irangamuntu nayo nyifitaho tujya muri banki mbese yari ikiri mbese tujyayo dufashe amafaranga tuyakuyeyo hafi ibihumbi magana ngaha ngira ngo sinibuke umubare wabyo tugeze ku marembo isara telefone kugira ngo abwire umwana tebutse amafaranga kandi yose atarabirangiza telefone ibivuyeho kwa kundi umwana atari ko mami ati telefone yawe ntera umujinya ati nyiba date kugira ngo telefone numve uko waraye ati kabivuyeho ati telefone ntera umujinya ati none rero nti ati tugende ngiye kugura telefone murabyumva kandi date yakubwiye ngo uzane amafaranga yose ati mami ati reka rero nkubwire ikintu nti ati ibi utaza kumbyara iyo utaza kumbyara ntabwo date yajya kumbyara wenyine kandi ikindi murumva ukuntu umwana wanjye azi ubwenge kandi ikindi kuba warabyaye umwana ufite ubwenge iyo ntaza kugira ubwenge nkaba nk'abandi bana muba mwaranyishyuriye aya mafaranga rero mutishyuye mwembi mwakabaye muyarya nk'ababyeyi banjye urumva tugiye ku iposita yewe ubwo nanjye nabaga nivugishwa nyine kugira ngo agire ngo ariko nyishaka turagiye wahagurutse gute muri ya kiyosike kantine murakoze cyane noneho njye ngenda vuba nimutangarura ndabasiga noneho muri ya kiyosike rero umwana ahageze umushoferi wamuzanye watwaraga papa we yari umugabo mukuru w'umusaza yicara hanze yinywera itabi umwana wanjye aranyegera nawe asaba fanta yanjye bashizemo asabi arambwira ati mama ati none se tubimeze bite arambwira reka nkubwire umwana ati nta mafaranga ufite nti mami don't tell me niko yambwiye don't tell me ngo wanyoye ibintu by'abantu udafite amafaranga ndavuga imana neza ndambwira reka nkubwire ati narindushye nshaka kwicara numva ntashobora guhaguruka hamwe abana nuko namfite inyota ariko cyane cyane kandi namubwiza kure umuruho nari mfite numva gutanyemerera gukomeza kugenda ngo mami iyo ugenda ukirunda hariya mu muhanda wenda n'imodoka zikakugonga ariko ntujye kwandavura ufata ibintu by'abantu udafite amafaranga namubwiye mbabarira nkivuga ibyo ngibyo wa mugabo ahamagara ngo ahamagara umuhungu wanjye ati mva ati babwire baguhe biru uzane nishyure tugende aragenda asabye biru wa mugani arayimushyira mugabo arishyura ibyo twafashe ariko ubwo umuhungu yahageze mfata n'akandi gafanta ubu ndazitinya ariko icyo gihe kunywa tubiri byari mu isegonda umva arishyura turahegare kumabwire tujye twizera dufite imana nuko nahavuye tugeze muri banki baduhaye amafaranga tujya ku iposita baduhaye tuguze telefone nshyashya hari ubutelefone buriho akantu k'agapurasitika k'umweru bwari bugezweho bagashyiramo ntuze y'akana gaseka ni motorola se ni iyo ntabwo ni kari kanokiya ntacyo kari kanokiya bagashyiramo akana gaseka nakumva abandi bagafite gaseka nkavuga ariko njyewe iyanjye nanjye nzabona ryari irimo kari akantu koko dufite imana iduha ibyo twifuza dufite imana iduha ibyo twayisabye amen noneho ubwo haba haje umuntu ubonye dukuyemo simukadi tuyishyize muri abo bagore beza eee niko yitwaga ati mama ati nkuye icumi nta nubwo nabwiye wenda ngo uzanze hari ibindi bintu byari bindi mo ntazi ibyo ari byo abampereje icumi umva telefone hano icumi hano imana neza mu nda fanta hareduye ubwo reka mbabwire wavuga imana gute bwakeye ufite abagore beza irimo igipapuro ubukira ufite telefone nshyashya ufite icumi ryawe ku mufuka kwa muganga bagusuzugura akakuriza kuriya mbwira ukuntu washima imana dufite imana umwana ubwo yatashye ajya kwishyiranura na se ariko bishyiranuye neza nawe ndamubwira ntugire andi umpa ntaho umubwire ukuntu byagenze urakoze bampari ifite bangeza kosimosi wa wundi waje n'amaguru ntashye n'iki ni imodoka oya bangeje mu rugo
dufite imana itanga imodoka erega reka ngwe nubwo utagira yawe wagendera muzabandi ukabana abantu bashaka kukwihera lifti ukabana bashaka ko mugendana reka nkubwire nusenga abantu bazanye bashaka ko bicana bakugira ngumva amagambo akuvama haleluya so reka mbabwire iki gitondo haje umukecuru wanjye aza kumbwira ngo nimusengere ngo amenya mumerere nabi amenya amenya ubundi nta nubwago njye kuyasengera bakamutwaye kwa muganga nasenze kubera ko ibyo yansabaga ariko yabayansizemo akantu ariko havuye umuntu yantefanye mubwi ibyo bintambwe ati uzagende fakitiri yayo menyo nzayishyu nugerayo uzavuga namuga nzahita nkohereza ayo mafaranga dufite imana dufite imana umva abantu bazajya bagushaka abantu bazajya bagushaka bakubwira ibintu byiza reka mbabwire hari igihe bishop ambwira ibintu byiza nkaranikirigita narara nikirigita nkavuga nanjye hari umuntu nkunda nanjye kuko impamvu ivuga murabona ntago ndimo sibyo ariko hari igihe cyageze nkajya mbona abantu baranyanga abantu baranyanga pe ukabona abantu barakwanze nta kintu bagukuraho nta kintu kiza uvuga urarwaye wenda ni wowe ubakeneye wabasaba se wenda sinigeze nsaba ariko ukabona nta kintu kiza kikuri umva abantu baragiye n'umuryango uragenda umuryango wanjye abantu hari ahantu nabaye abavandimwe banjye batazi batuvukana atari uko nabahemukiye atari uko nabanze gusa ari ibyo ngo imana yakinze ngo ntawe ukinguye ariko iyo yakinguye ubu nta wakinze ubu nta kintu na kimwe bakora batabanje kumbwira umukozi w'imana umva ubwo rero niba wanyita umukozi w'imana ntari nicomeka kwa bishop ubu ubwo namaze kwicomeka yongeye kunyita iki pastor umva twebwe dufite imana reka niyo kuba twari umwanya mfite byinshi imana yankoreye mbivuze wavuga se ubu ntabwo nabwiye ko imana yankijije umunwa wari waragiye mu gutwi ikawugarura ikawugaruza igisheke murabyibuka ikawugaruza igisheke ubwo se bakubwiye ngo imana yakoresha n'amabuye cyangwa ibiti wabyemera ubwo se igisheke ntabwo ari igiti bakubwiye ngo umugisha wawe hari rwaturuka ari mu kibambasi wabyemera sinabwe ukuntu nicaye hasi ndushye mvuye gusenga nkicara amafaranga 25,000 nafite n'igiceri nari ntashya n'amaguru wampaye lifuti yansize nicaye ahantu nicaye hejuru y'amafaranga numva ibintu birimo kuvuga muri teye gutya mumva murekaye gutya ngira ngo ndebe ibintu nicariye ngiye kubona nkuruye mbonana amafaranga 25,000 nicaye nitina meze nabi ariko shana hagurutse niruka umva erega hari ubwo ujya mu ntege nke kubera ibibazo ati imana ni gukuraho ibibazo uzava mu ntege nke mushumbura akoze imana rw'umugisha umva naje gusura nabwiye ngo uyu ni umubyaza w'amasezerano yanjye ngenda shima mushumba ndacyashima amen nuko ndacyagushima nanjye ndi kumwe mu gushima rwose sinzi ukuntu nakubwira ariko mana umva hari ubwo nicara nkatekereza nkibaza ikintu nzamushumba ntabwo ndakibona ariko nzakibona nzakibona ariko n'ubundi ntabwo umwana ajya kwa mama we ngo agendera wumva nazanye ituro mushumba mba nazanye ituro ndagukunda ndagushima ku mutima ugira ku rukundo ugira akantu gato kose umbwiye burya njye karara kankira igihe kandi ndishimye imana iguhe umugisha amen